waba uzi impamvu yatumye dinosaurs zizimira kuri no si ya rurema n'ukubera iki ubushye bukomeje kwiyongera ku isi uko imyaka igenda iza niko ikoranabuhanga rigenda rifata indi sura abakiri batusanga batakaza umwanya munini mu byuma by'ikoranabuhanga nka mudasobwa televiziyo telefone ndetse n'ibindi ese ni izihe ngaruka z'igihe kirekire bigira ku bakiri bato Ikiremwa muntu gifite umushinga wo kohereza abantu ku mubumbe wa Mars mu rwego rwo gushakisha ubuzima nk'ubwo tubona ku isi. Imyubakire idasanzwe ya piramide zo mu Misiri mu binyejana byahashize. Ubumenyi mu kubaka indege z'intambara z'akataraboneka n'amato y'intambara. Ubundi ibi by'amagenerations byatangiranye n'amatelefone mobile aje. Urumva telefone mobile ya mbere igitangira gukoreshwa bahise bavuga first generation. Menya nibi ni ikiganiro kibumba cy'ubumenyi ku bintu binyuranye. Ubuzima amajyambere ibidukikije umutekano n'ibindi kuri Radio Sarusi Утром встаем где-то 7 или 8 часов костер топишь чай сваришь кто на рыбалку кто дрова сделает кто воду принесет Ndabasuhuje mwe mwese abakunzi b'ikiganiro menya nibi cya Radio Salus. Ikiganiro kibageraho buri wa mbere isatatu z'umugoroba ndetse na buri wa kane isatatu n'igice za mu gitondo. Tunezezwa no kwakira ibitekerezo byanyu mwifuza ko twazabaganirira ku ngingo runaka. Uyu munsi tugiye kuganira ku kirero. Iyi si dutuye imaze imyaka igera kuri miliyari enye na miliyoni 543 ibayeho nyuma yo kwikiremwa muntu cyambere gitangiye ubuzima hano ku isi birumvikana hatangira urugendo n'uruhererekane rw'ubuzima aho abantu babyaraga abandi maze bakagenda bororoka upfuye agasigura urubyaro cyangwa umuryango ugakomeza ukururuka ku buryo uyu munsi isituwe n'abagera kuri miliyari 7 n'igice uramutse ushaka kumenya umubare w'abantu bose babayeho kuri no si kuva yaremwa kugeza uyu munsi ubushakashatsi bugaragaza ko bagera kuri miliyari 108 nkuko Discovery Magazine ndetse na Bright Think zibihamye. Bivuze ko abantu barenga miliyari 100 babayeho kuri ino si ariko bakaba baritabye Imana. Bitewe n'impamvu zitandukanye ziganjemo izabukuru, indwara zikomeye, impanuka zitandukanye, intambara ndetse n'ibindi byinshi. Iyo umuntu avutse yisangaho umuryango w'utuye maze akaba yakurira mu gace baherereyemo. Gusa yenda bitewe n'ubuzima akaba yakwimuka akazatura handi bivuze ko kugira ngo wisange waravukiye nko mu gace Campo Malanga muri Afrika y'Epfo mazo zisanga usaziye Ilieke Javik muri Iceland biragoye kurundi ruhande nanone dufatiye mu gace k'Uburasirazuba tumenyereye ko byanze bikunze tugomba kubona amanywa n'ijoro kandi bigahora bisimbura n'iteka ikindi nanone imvura ikagwa kabone nubwo yagwa nabi ariko tukayibona tukizera ko izuba rigomba kuva kabone nubwo ritava ariko tubona umucyo gusa ibi ugeze Oslo muri Norvège siko bimeze kuko bijya bishoboka ko mu gihe kingana n'umunsi urumuri rw'izuba rushobora kwigaragaza amasaha make cyane mu gihe cy'umunsi urugero nko mu mwaka w'2014 hari mu kwezi kwa 12 ku itariki 21 mu mujyi wa Oslo muri Norvège umunsi waho wiganjemo umwijima gusa kuko urumuri icyo gihe rwagaragaye amasaha 5 Nanone yugeze mu mujyi wa Verkhoyanisk ho muri Yakutia kubona izuba rihava ni nk'inzozi ibice bitandukanye kuri no si byose ababitusanga bafite imibereho itandukanye hamwe na hamwe ugasanga ikomeye urugero bamwe usanga bamenyereye izuba abandi ugasanga banyurwa n'ubukonje ariko ibyo byose biba biterwa n'uko babivukiyemo bakabimenyera gusa nanone kuri isi hari abantu basa nk'aho batuye mu duce twihariye ku buryo undi uwo ari we wese atapfa kuhatura bitewe n'uko ubuzima bwaho buryana gusa igitangaje ugasanga hari abahatuye kandi bakabushobora muri iki kiganiro tugiye kujya mu gace gatangaje cyane abagatuye basa nk'aho babaye mu isi yabo kuko uramutse uhagiye wambaye imyambaro isanzwe tubona biroroshye ko mu minota 5 gusa waba umaze gushira mu mwuka
встаем где-то 7 или 8 часов. Siberia agace k'ubutita tugiye kwinjira muri aka gace karimo ubukonje bukabije cyane igitangaje aka gace karatuwe n'abantu bo mu bwoko bwa Inuits, Nunits, Hans, Sihartians ndetse na Ugurs. None aba bantu ni bantu ki ku buryo babasha kubaho mu bukonje bushobora kugera ku gipimo cya degrés Celsius 68 munsi ya zero. Ntibyumvikana, nimucikwe n'iki kiganiro menya nibi cyanone. Bahaye ikaze, njye bateguriye iki kiganiro ari nanjye ukibagezaho nitwa Christophe Uwizeye. Ibi ngiye kubaganiraho muri iki kiganiro nabiteguye nyuma yo gusoma inyandiko zitandukanye zivuga ku gace k'ubutita ka Siberia. Igitabo cyitwa The History for Siberia cyanditswe na Igor Narumov afatanije na David Corns. Nasomye n'igitabo cyitwa The New World Encyclopedia, yewe n'inyandiko zigaragara kuri Taut Siwo na History Today, du Atlantic, Secret Campers. Aha, narebye na documentaire zitandukanye zigaragaza imibereho y'abatuye aka gace ka Siberia. Hitwa The Real Life of Nenets Indigenous in Siberian Arctic. Yewe na Yamar Nenets Travel na Nenets of Siberia n'izindi zitandukanye. Aha turi ni muri Siberia, agace gafite ubuso bugera ku birometero kare miliyoni 16 zose. Aka gace gakubye igihugu cy'u Rwanda inshuro zigera kuri 494, nyamara hatuwe n'abagera kuri miliyoni 36 gusa. Aka gace kari mu majyaruguru y'umugabane wa Aziya, ni mu Burusiya. Umuntu wa mbere wageze muri aka gace yatuye mu myaka 1045 mbere ya Yesu Kristo. Abantu bivugwa ko bahatuye kera n'abo mu bwoko bwa Yanisians bavugaga indimi nka Ulaluk ndetse na Taku. Bivugwa ko abantu bahatuye nyuma ari aba Celts bakomokaga mu majyaruguru ya Amerika. Aha ni mu myaka 2020 ishize yose. Ubu abatuye Siberia higanjemo abo mu bwoko bwa Inuits ndetse na Nenets, yewe na Hans na Sitrians na Ugurs. Ariko imibereho yaho iratangaje kuko nta wundi muntu kuri nosi wayishobora. Utigute rero, iki ni ikiganiro menya nibi cya Radio Salus. Nje muri kumwe nitwa Christophe Uwizeye. Abawumva n'abaturage baba muri aka gace kari mu mpera z'isi kitwa Siberia cyane izinga rya Yamar babita Nenets. Ni kenshi muri aka gace usanga ubukonje bwaho buri ku gipimo kiri kuri degrés Celsius 30 bukaba bwagera no kuri degrés 68 munsi ya zero. Muri Siberia hashyushye hakabije besheje umunyana, ntabwo ubushyuhe bwaho bwarenga degrés Celsius 16. Kugira ubushyuhe buri hejuru ya zero biba ari imboneka rimwe. Aba ni aba Nenets. Bafite umwihariko wo kuba mu bukonje bukabije kabone n'ubwo bwahora kuri degrés Celsius 50 munsi ya zero babaho. Nyamara umuntu usanzwe we agiye kuhatura ntiyaharamba. Aba Nenets umwuga wabo ukomeye ubabeshejeho ni ukorora inyamaswa zibasha guhangana n'ubukonje buri munsi ya zero, harimo izo mu bwoko bwa Reinda ndetse na Penguin. Guhinga byo ntibibashobokera bitewe n'ubukonje, imyaka yaho ntabwo ipfa kumera. Ikindi ni uko yimeze irengwaho n'urubura. Ikibesheje aba baturage bo mu bwoko bwa Nenets tugiye kwibandaho batuye mu gace ka Yamar cyane ni inyama z'inyamaswa borora gusa. Muri izo nyamaswa harimo fox, Reinda, Yakutian horse, penguin n'izindi. Ziganje muri izi ziba ari inyamabere. Ubutaka bwo muri aka gace usanga henshi bwararengewe n'urubura ku buryo kubona aho wubaka inzu biba bigoye. Umuturage utuye aha hantu ntiyambara imyambaro nk'iyi tubona,
Mbese muri make imyambaro isanzwe twambara twebwe ntago wayihabona kubera ubukonje buba buhari. Bambara iki rero? Za nyamaswa twabonye haruguru abaturage baho borora harimo za Yakutian horrors. Izi nyamaswa barazica ubundi bakazikuraho impu zazo, ziba ziganjeho ubwoya bwinshi cyane. Ubu bwoya bwinshi bukaba ari nabwo bufasha izi nyamaswa ziba muri kariya gace kubaho. Igikurikiraho ni uko izi mpu bazifata bakazumisha, bakazigerekeranya ubundi bakaziboha, bakaba arizo bambara kuva hasi ku birenge kugera hejuru. Kubera ko ubuzima babayemo busa nkaho buri mu muhezo, dore ko hiherereye nta wundi muntu upfa kuhagera usibye abakerarugendo, nabo bahajya baramaze kwitegura uburyo bugezweho bwo guhangana n'ubukonje bwaho. Inkweto benshi mu batuye hariya bambara ziba zikoze mu mpu za za nyamaswa borora. Nuko bagafata izo mpu bakazizinga cyane, bakazihuza maze bakazikoramo igisa n'inkweto, bakaba ari byo bagendesha aho mu rubura. Aha turi ni mu gace kitwa Yamar, agace kari ku ntera y'ibirometero 2500 ni mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Moscow. Abaturage biganje muri aka gace ni aba Nernet. Bose bambaye ibihu by'inyamaswa, gusa bari kugenda bashayagurika mu rubura nta kindi gice cy'umubiri kigaragara usibye mu maso. Nanone kandi ntago amaso yaba babumbuye cyane kubera umuyaga ubuhutera muri aka gace. Umwana uvutse bahita bamufureba muri izi mpu baba barakuye ku nyamaswa borora. Mwakwibaza aba bantu iyo bwije barara he? Ese iyo urubura rubaye rwinshi baruhungira he? Ko twabonye ko kubona aho kubaka bigoye. Iki ni ikiganiro Menya Nibi cya Radio Salus. Njye nitwa Christophe Wizeye. Nkuko twabibonye haruguru, aba Nenet bambara impu z'inyamaswa borora n'izo ku gasozi babasha kwica. Ubutaka bwo muri Siberia ni kenshi usanga hafi 90% buba butwikiriwe n'urubura. Umwe mu migezi ifite amazi abasha gushoka witwa Ob usanga ukikijwe na tente cyangwa se utururi aba Nenet baba barubatse kugira ngo babone aho bashora za nyamaswa borora, kandi zikaba ari nazo zibatunga. Ubutaka bwinshi muri Yamar usanga butwikiriwe n'urubura. Uko kwiganza k'urubura bituma abaturage bahora bimuka umunsi ku munsi. Iki kikaba aricyo gituma kugira amazu y'ihame yo kubamo bibagora. Ikindi nuko kubona aho kuyubaka bigora. Icyo bakora ni iki rero? Njewe nahisemo Radio Salus. Nawe se? Mbuzas, naragutanze. Twiyumvire Salus FM. Inzu z'abanenets ziba ziteye nk'ututururi cyangwa se mu zindi mvugo z'amahanga reka tuziyite tent. Ututururi kuva hasi kugera hejuru tuba duhambiriyeho impu nyinshi z'inyamaswa, kuko izi mpu niryo sakaro ribafasha guhangana n'ubukonje kandi rikoroha no kwimukana igihe bibaye ngombwa. Batangaza ko ubuzima bumenyereye kuko iyo ariyo sibisanzemo. Izi nzu z'abanenets bo bazita Mia cyangwa se Sham mu Kirusiya. Iyo winjiye muri iyi nyubako usanga harimo ibyumba bitandukanye. Urugero hari nk'ahabikwa ibintu, aho ababyeyi barara, aho abana bato barara, yewe n'ahajya amatungo mato mato. Ariko reka tubibarize twumve. Aha niho abana barara. Aha mu gice cy'imbere n'ahajya ibyo kurya. Nyuma yo gutegura amafunguro tuyashyira ku meza. Hanyuma hariya mureba tuhabika ibyo kurya buri gihe igihe urubura rwabaye rwinshi. Umwihariko ku bana b'abanenets ni uko bahora hafi y'ababyeyi. Bitewe n'urubura ntawacabuka ngo agire ahajya,
mu guhabwa amasomo ababyeyi baho babubakira utuzu tw'udutente tuzingiye himu maze bakazajya bahafatira uburere kugeza igihe bakuriye bakigishwa uburyo bwo korora no gutunganya izomo no kumenya kuzicuruza no kuzisakaza amazu yabo indyo yabo barya ni inyama n'amaraso by'inyamaswa burora cyane izo mu bwoko bwa Reyinda zikaba ari inyamaswa ziteye nk'inka ariko zifite amahembe afite amashami menshi cyane hari n'izitwa Yakutiyani ziteye nk'indogobe ikindi barya ni amafi akunda kuba mu bukonje yitwa White Salmon ndetse na Mokrisan n'udusimba tw'imusozi dukunda kwigaragaza igihe habaye agasusuruko mwakwibaza ko tubonye ko indyo barya higanjemo inyama z'inyamaswa borora n'izo ku gasozi bazirya zokeje ari mbisi se izo nyamaswa se zitungwa n'iki ko twabonye ko hafi 90% by'ubutaka ubwo muri kariya gace biba bitwikiriwe n'urubura yaba za Yakutian horse ndetse na Reyinda n'izindi nyamabere nyinshi zitungwa n'ibiti biba mu ishyamba rigaragara muri kariya gace rizwi ku izina rya tundra iri ni ishyamba rikunda kugaragara mu duce dukonje cyane ku isi riba ryiganjemo urubobi n'utundi duti duto cyane tubasha kwihanganira ubukonje ziriya nyamaswa nanone zinywa n'amazi y'imigezi ibasha gutemba igaragara muri kariya gace cyane nk'uwitwa Orb gusa imbogamizi ni zose muri Yamar ni kenshi rubura rurenga kuri ya mazu y'abanenetsi maze bigatuma bahaburira ubuzima umunsi ku munsi ku buryo uyu munsi iyo urebye abanenetsi basigaye muri Siberia bari hagati y'ibihumbi 45 na 50 gusa mu myaka 47 ishize bari mu bihumbi 80 turacyari muri Siberia agace karimo ubukonje bukabije nyamara abahatuye bavuga ko batahareka kuko ari ubutaka basigiwe n'abasekuru kandi ari umurage nubwo babayeho bagenda bimuka ariko barabimenyereye aha burura n'imbwa zibasha guhangana n'ubukonje zibafasha no guhinga izi ndimi mwumva bavuga zirihariye kuko harimo urwitwa tundra nenets n'urundi rwitwa nenets akaza n'ikirusiya turacyari muri Siberia ahatuye abaturage babasha guhangana n'ubukonje buhambaye bushobora kugera ku gipimo cya degre celsius 68 munsi ya zeru kandi bibakaba babishoboye babayeho mu buryo buri gakondo bafite n'umuco wabo bihariye izi ni zimwe mu ndirimbo baririmba iyo bahimbawe basa n'abataramye imyemerere yabo kugeza uyu munsi usanga benshi biringira abakurambere bababanjirije mu buryo buri gakondo bwitwa shamanism n'abandi batangiye gusohoka muri iyo myemerere usanga ari aba orthodox nubwo twabonye ko aba baturage baba babayeho mu buzima bugoye butuma bahora bimuka ku buryo bashobora kuva aho bari batuye bakagera ku ntera ibirometero 100 ntago bibabuza guhuza umuco wabo ndetse bakanategura ibirori aha nababwira nk'umunsi mukuru ukomeye bajya bagira witwa Reyinda Herders uyu munsi uba buri mwaka mu mpero z'ukwezi kwa kabiri n'ukwa gatatu uyu munsi uba ari umunsi ukomeye aho bategura imikino ishingiye kuri gakondo yabo mu myiyereko itangaje harimo gusimbuka gukirana ndetse no kuririmba buri muryango w'abanenetsi uba ufite inshingano zo guha uburere umwana babyaye nko kumwigisha kumenya uruhererekane rw'abasekuru
n'amazina yabo, kumenya umuco ndetse n'ibindi. Ubwo umwe mu miryango y'abanenetsi wasurwaga n'abari bagiye mu bushakashatsi, nuko bakagerageza kwisanisha nabo, bakarya indyo barya, bagatemberana nabo, mu rwego rwo kugira ngo babashe kumenya ubuzima babayemo, batunguwe no kwakirwa neza, maze batangira no kuganirizwa n'abana bato cyane. Uyu mwana aratangira no kubereka bamwe mu bagize umuryango we. Ati, uyu ni sokuru wanjye, uyu ni papa wanjye, mushiki wanjye, uyu ni umuvandimwe. Nanjye ndije. Murumva ko ubu bwoko bw'abanenetsi butoza abana babo hakiri kare umuco no gusobanukirwa byinshi ku muryango. Gusa aho bari hose, buri muntu wese abagomba guhozamo umwambaro we uruhu kugira ngo ubukonje butamuhitana. Umwana w'abanenetsi avuka afite umubiri ndetse n'amaraso ye aba afite ubudahangarwa bwo guhangana n'ubukonje, ku buryo nyuma yo kuvuka ashyirwa mu ruhu yateganirijwe maze nawe agakura amenyera ubuzima. Umwihariko ni uko amaraso y'umubiri wabo atabasha gukonja cyane byihuse ugereranije n'amaraso y'ababa mu duce dushyushye ku isi. Umunyarwanda yaravuze ngo nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Abaturage bo mu bwoko bwa Nenets nubwo basa nkaho baba mu yindi si, agace gafite umwihariko wo kutavamo izuba, ubukonje bukabije, agasusuruko gake, agace gahora kabuditse, abanenetsi bo ntago bibabuza kubaho mu buzima bwaho kandi bakabushobora. Sarusi ndayikunda pe. Sarusi ni radio nziza twabonye. Sarusi igira ibiganiro. Uduce tubarizwamo aba baturage baba mu bukonje bukabije kurusha abandi muri Siberia, harimo akitwa Candeur ndetse na Tundra Neustu na kandi ka Yamar. Aha turi ni muri Yamar. Nk'uko izina ryabo ribivuga, Nenets cyangwa se Netrija bisobanuye umugabo, nabo bahangana n'ubukonje buhagaragara bakabaho kigabo, ku buryo nubwo urubura rukabije rushobora kugwa mu gihe kingana n'ukwezi badasohoka mu nzu zabo babasha kubaho, kuko baba bariteganyirije ibyo kurya ku buryo igihe bibaye ngombwa ko batasohoka barya ibyo bahunitse. Harimo inyama baba barokeje bakahunika n'amafi baba bararobye bakabika bakayumisha ku buryo amara igihe. Gusa nubwo ibi biba, umubare w'abatuye uduce twa Yamar ugenda ugabanuka umunsi ku munsi, kuko ni kenshi urubura rutwikira amazu baba babayemo igihe cy'ijoro yewe n'igihe cy'amanywa maze bagaheramo burundu. Nanone bitewe n'iyi mpamvu, umunsi ku munsi umubare wabo ugenda utikira. Urugero nko mu mwaka w'1970 i Yamar honyine habarurwaga abanenets bagera ku 80,000, ariko uyu mwaka hasigaye abagera ku 41,000 gusa. Bivuze ko mu myaka 47 ishize hafi kimwe cya kabiri cy'abanenets bamaze gushiraho. Nibuze buri mwaka bagera ku 54,000 barapfa. Ibi bigaragaza ko mu myaka 40 imbere abaturage ntawe uzabasigaye muri Siberia. Ibi byaba ariko mu gihe baba bakomeje gupfa urusorongo gutyo bitewe n'ibibazo by'ubukonje n'imirire itangaje, dore ko basa nkaho birira inyama gusa. N'ibibabi n'imbuto nke zigaragara mu ishyamba rya Tundra riboneka mu gace batuyemo. Bitewe n'uko bakunda kwirira inyama z'inyamaswa borora n'izo bahiga ku gasozi, ubu icyizere cy'ubuzima cy'abanenets kiri hagati y'imyaka 45 na 50 gusa. Muri rusange umuturage w'umunenets agera ku myaka 45 yarabaye umusaza rukukuri cyangwa se umukecuru w'akabando. Ubuzima bwabo n'ugora wimuka umunsi ku munsi, bivuze ko ushobora kubaka inzu hashira ibyumweru bibiri urubura rugakara ugasenya ukimuka n'impu
ukajya gushakisha ahandi dore yuko izimpu ari zo bubakisha kuva hasi kugera hejuru amazu bababayemo iyo bibaye ngombwa ko bimuka impu zabo ndetse n'ibikoresho babipakira inyamaswa zisa nk'indogobe batunze zitwa Yakutians maze bakagenda ingendo ibirometero n'ibirometero bashakisha ahandi hantu babona agasusuruko mu kwimuka kandi bakoresha ibikoresho bubaka by'ubugeni bizwi nka sledges ibi bikaba biteye nk'ingurufani ariko zibasha kugenda mu rubura birumvikana ukwimuka ni rwo rugendo rw'ubuzima bwabo bigahora gutyo umwaka ku mwaka ubu agace ka Yamar gatuwe n'abanenetse hamaze kuvumburwa petroli gusa bahatuye ntibabizi kuko bakibereyeho muri bwa buzima gakondo ahora hacucumba amagaze yiganjemo gaze metane myuka mibi nka CO2 ibi bikagira ingaruka ku buzima bwabo ariko nabyo ntibabimenye kuko bo baratsimbarara bakemeza kuba ari ubutaka bw'abakurambere babanjirije imibereho y'abanenets ishingiye ku bworozi cyane ubw'inyamaswa bakunda kurya arizo layinza twakomeje kugarukaho muri iki kiganiro kuko buri wese izi nyamaswa yemeza ko ubuzima bwe arizo bushingiyeho yaba impubu bakisha n'izo bambara inyama barya inyinshi n'iza layinders bajya batebye bakavuga bati Rayinda is our home and our food kuko izi nyamaswa za Rayinda ni nazo bakunda guheka imizigo yabo igihe bimuka agashya nubwo umuryango waba woroye ubushyo bwa za Rayinda nyinshi haba hari imwe muri zo ndakorwaho ifatwa nk'aho ari ntagatifu ikaba igomba kororwa kugeza yipfiriye kuko babifata nko kubongerera amahirwe no kugira ngo ishyo ryabo ritazarimbuka iyo niyo myemerere yabo uyu munsi bitewe n'ikibazo cyo kwiyongera k'ubushyuhe ku isi agace gakikijwe n'inyanja ya Arctic urubura rwaho rwatangiye kugenda rushonga umunsi ku munsi ku buryo agace gakikije inyanja kazarekamo amazi menshi mu gihe kiri imbere umuhanga witwa Sophie Greed avuga ko abatuye agace ka Siberia gutera imbere no kuva mu buzima bugoye kwabo bitoroshye kuko n'iyi byabo byangiritse batabasha kubona ubashumbusha bityo hatagize igikorwa ngo babe bakwimurwa muri ubu buzima bwabo butoroshye bwiganjemo ubukonje nubwo batemera kuhava kuko ari ubutaka bw'abakurambere bazakomeza batikire umunsi ku munsi ku buryo nyuma y'imyaka 40 iri imbere nk'uko twabibonye haruguru bazasigara bavugwa mu mateka kuko ubuzima bwabo buzaba bwararangiye muri kariya gace ka Siberia Ndabashimiye mwese abo twabanye muri iki kiganiro menya nibi cyanone. Twabashije kumenya byinshi ku buzima bw'abatuye agace ka Siberia cyane abo mu bwoko bw'abanenetse baba mu bukonje bugera kuri degrés Celsius 50 yewe bukaba bwanazamuka bukagera kuri 68 munsi ya zero ariko bakabasha kubaho. Biratangaje. Ibyifuzo n'ibitekerezo byanyu ku ngingo runaka twazaganiraho ubutaha mubinyoherereze kuri email yanjye ni chriswizeye@gmail.com cyangwa munyure kuri page y'iki kiganiro iri kuri Facebook yitwa Salus Menya Nibi. Amahoro n'imigisha nibyo mpora mbifuriza naho ikiganiro Menya Nibi nakagaruka kuri Radio Salus. Njye ukibategurira kandi ukibagezaho ari nanjye mwari kumwe nitwa Christophe Wizeye. Murabeho tuzasubira ubutaha ibihe byiza kuri mwese. Waba uzi impamvu yatumye dinosaurs zizimira kuri nosi ya Rurema? Ni ukubera iki ubushyuhe bukomeje kwiyongera ku isi? Uko imyaka igenda iza niko ikoranabuhanga rigenda rifata indi sura. Abakiri batusanga batakaza umwanya munini mu byuma by'ikoranabuhanga nka mudasobwa, televiziyo, telefone ndetse n'ibindi. Ese ni izihe ngaruka z'igihe kirekire bigira ku bakiri bato? Ikiremwa muntu gifite umushinga wo kohereza abantu ku mubumbe wa Mars mu rwego rwo gushakisha ubuzima nk'ubwo tubona ku isi.
imyubakire idasanzwe ya piramide zo mu Misiri mu binyejana byahashize, ubumenyi mu kubaka indege z'intambara z'akataraboneka n'amato y'intambara. Ubundi ibi by'amagenerations byatangiranye n'amatelefone mobilage. Urumva telefone mobile ya mbere igitangira gukoreshwa bahise bavuga first generation. Menya nibi ni ikiganiro kibumba kibumenyi ku bintu binyuranye, ubuzima, amajyambere, ibidukikije, umutekano n'ibindi kuri Radio Salus.